Soni, mushaka ko tutabamenya? Tuzahora gutyo twese, ariko. Oya, tumve neza, tumve neza. Umpuza ngahe nkubwira ingora ntabwo aba ari sawa. Buriya umva ukuntu byagenze, reka ntabwo nari nshya, ahubwo nawe ntabwo nari mbizi. N'ubundi byararangiye, wikisobanura umuntu w'umujama akajya mu basita mwana akabahenera. Oya, none se reba uriya Ugiye mu bantu urahennye mwana, yego nyine. Wega Wenda biriya bintu njye ntabwo nari mbizi neza. Nyine ntabwo wari ubizi ese, ku buryo wahenera umuntu nta n'umuyaga wumvaga wenda uri kwinjira ahantu. Oya, njye umva ukuntu Ntameze. byagenze, njye naje natabyiteguye. Utabyiteguye. Noneho mbona kandi mbona umva mwana, kuva kera nkubwira ati wajya ureka kubunoza ko kujya Njye ndi kukubwiza ukuri. Ubu ngubu wabonye ko wabyinnye ipantaro ikabira tatamutse abasita ya mwana. Oya mwana, none se nari kubigenza gute? Wari wavuye nakubwiye ati jya wambara, ukumva ugiye mu ba Ariko se mba nk'urugero, ariko reka wumvisha ati nagiye nk'ahantu mba ndahaneye. Noneho buriya suzi, njye nawe nakwihamagara nakubwira ati nk'umuhungu uze kuza kuhaba. Nyine Nakubwira ati nyine uze kuza narahabaye kwinkorera. utuntu twose naranatworoganije, abo mu bigage narabahaye, abo mu Akumana ubonye ukuntu yari nasakambye abantu, ndi kwishima abantu, ndi kubagurira, ubu urakura kubyina bikagenda kuriya. Warabyinnye mbona urasize seke mu mwanya nanga gusa. Njyewe Ndavuga narabibonye ati ndavuga ati ukumva ati ngusuze mu bantu, kandi ikintu cyakujyanye atari ukubasubiza. Oya, njye nagira Abantu usura koko patoro wavuga ngo wasuze iki? Ariko nawe wari witonze, wagira ngo wari Nyine nari wakoresheje nitonze ikirori. Ahubwo se uriya umva se waretse ahubwo tugakomeza akazi kacu, tukareka ibintu byo gutongana, sura si umuntu ura. Ashaje, mbabarira mwana. Reka mwana tugende. None se Turakara urajya kwa muvana. ugende? Aya mwana wa Muri iyi minsi turi mu bihe bibi udashaka Oya, siko, aya ari kwigira hirya mwana, tugende. Najya mwana. Uze mwana, ushatse kunda. Rero mubwire wa mujama, aho kugira ngo bajye kugufunga Ese uzira ubusa. Imyaka ubikoze bari Aya bagufunga. mwana, njye nabivuyemo mwana. Kandi mwana, dore n'uyu umuntu ajya kubimbwa bihera, n'uyu umuntu ajya kubimbwa wabivuyemo ryari mwana? Barinze bagukwiga. Nakubwiye ati Oya mwana. Mwana se mwana uzi ubwo uwo kandi nimbona hari akantu nivaniyemo naza kuba uri kuvuga ngo wagize utuntu umereza, kandi nireka n'akabogisi kamwe kagenda, ariko ninza kumva hari ikintu ushatse gutekereza mwana, rusha wagira Mushaka ko tutabamenya? Tuzahora gutyo twese. Nanjye cyari gishatse kunyambura, mukeka ko kabigaga twose tutarabamenya sha. Ubu cyagitekereje nanjye kunyambura, wambuye benshi sha. Ntabwo ngiye nzahora muri ayo ngayo. Yesu we sha, iki ngiki cyo cyahita kirwanya ko ndagaswa. Yesu we, dore ukuntu rumeze, tekereza ko cyari kivuyeho amabinga sha. Ibi ngibi ni ukubivamo, ahari ndagaswa, ibi ni ukuhita mbivamo, kandi bari babimbwiye nanze kumva, nigira uwa danger ngo ngiye kurwana nacyo. Yesu we, uzi ko nkubisura iki nkahasura.